Welcome to my YouTube channel. Finally, nangere ndaposti ndengeze kuri YouTube. Guys, nukuri wakuze kuza kuri do video. Kwa ifungwe nukuri ndishimye kandi ndishimye kwa ndi kuri YouTube. Hope ko urukundo munyereka kuri TikTok ari narwo urukundo muzanyereka hano kuri YouTube cyamutso rero ndi kujya muri Expo. Expo Rwanda kwinjira n'amafaranga 500 wishyura kuri mobile money. So rero dukomezanye urugendo. So rero angane maze kwishyura bari gushyiramo code ya kwishyura n'amafaranga 500 yabwiye wishyura kuri mobile money cyangwa kuri Airtel money. Rero ikindi kintu nanga ndo cyazigeje guys, nago nago nari nzikintu cyo kuri ibintu bintu by'ibyumba byananiye kwinjira byananiye kuhaca bisaba ko bamfasha rwose. Ubuturage bwanjye ugeze ku yindi level rwose nanjye ubunazi kuko this nago bibaho guys. Rero angaha bamaze kunsa kandi kwinjira Expo, njye nashaka kujya muri Expo tari abantu benshi kuko ikintu cya mbere nanga kugenda ahantu hari abantu benshi natangira gufilma bagatangira ngumva nkukize muri video ngo isibe ngo njye gukena gutya, you know. Ikintu cyanshimishije cya mbere nuko naribu muri Expo, numvaga bavuga ariko nabona nzi yuko koko ari byo. Ajya guys, muze kumbwira muri comment niba ari ubwa mbere ribu giye muri Expo, kuko njye ndumva ari ubwa mbere mbonye ribu muri Expo. So rero ukinjira muri Expo ubanza kubona hano hantu hari ibikorwa bitandukanye, ama bank nyine, hari ama company ya ama bank, ibigo bigiye bitandukanye bya leta za RDB RAA nuko bivuga so rero dore na RBA yari hari. Rero ndakomeza ndagenda, ikintu cya mbere nashaka gukora muri Expo, ikintu cya mbere nashaka gukora ni ukujya muri MTN center. So guys, rero nahinduye njye amazina y'indangamuntu yanjye, rero ubungubu ndi muri process yo guhindura ibintu by'ibyangombwa byanjye byinshi byabigiye bibaruye ku ndangamuntu yanjye nayihinduye, cyane cyane noneho kuri mobile money. Ari igihe ngenda ngatanga indangamuntu ukuntu bitandukanye na nimero yanjye ya mobile money, kandi ngavuga ko nimero yanjye ikona nyine biri weird. Rero niyo mpamvu nashaka kujyanye nde mbihindure, ndavuga ati ndika mje muri MTN hano muri Expo ko ahandi nyine kuma MTN center nabona gandi abantu benshi ari umurongo avuga no, I can't deal with this no. Ya so rero muze kwihanganira impogo zanjye, murabizi rwose ndazirasa narazimaze, gusa rwose mujye mwihangana. Rero iyo ugeze ahanga muri Expo, ugeze utambitse kuri MTN kano gaira kari kuri MTN uhitubona hano hantu hari ibyicungo bigiye bitandukanye by'abana. Nuko igeze abantu bose bafite abana, please mubaze ni muri Expo dore igiye no kurangira, kuko ndabize uyu munsi na postinze iyi video Expo zanjye mu minsi 2 na 3 minsi 3. So rero please umwana wamuzane ku byicungo, dore gushyira umwana hano kuri moto bakamuzengurutsa inshuro ebyiri ni ibihumbi 200. Kandi imagine aga amafaranga menshi kuri umwana utama ibyishimo. Kino kintu rero kiri kandi cy'ubururu, ntabwo nzi ikintu bagikoreragamo, numvaga ibintu biturika. Niba ariho bigira kurasa, niba bahakorera iki? Umuntu ubizi muri comment nambara nambwira kuko sinigeze nitaho kubibaza, kuko nashakaga kumenya bino by'ibyicungo na bino byo gutwara mu modoka no kuri moto. Nibyo nashakaga kumenya gushushanya ku bana, byo ni ibintu bisanzwe muri Expo. Icyo nakunze cyane ni bino byo kubatwara kuri moto, noneho hari umwana rwose wari ungonze. Aha, mwabana mwe nayo mujye mureba mu muhanda mugende neza, kuko nari nzi ko abantu bagonga ari abantu bakuru gusa. So rero nari n'ibyicungo bitandukanye, ibyicungo nabanje guca nyine hano ndebe ukuntu vibes zimeze, ndebe ukuntu ndebe ukuntu ibintu biri kugenda, kuko noneho ikizane nagiye atari n'abantu benshi, najya ndebe ibintu byose ukuntu bisetinze. Nuko
dukomeje gutembera rero ndya nibaze ikintu kimwe kayimbaze n'abantu bari muri expo ni gute uza mwimurika gurisha maze ukavuga ngo gufata video by'ibintu bya cyangwa ufata ifoto ngo byemewe nago mba mbyumva nago simba mbifata neza muze kunsobanura muri comment se rero angana ngiye kugura ice cream babanza bama ngo nimbonje nuko rwose nge mama nandi umuntu ugorana mu buzima ko no okay na refer nashaka gatsanga muri expo host yo fever na ihari nawo nzima mvu rero bataye bayifite muri expo hose rero none ubwo ugo nashaka kuba muri con bahitambwa ngo kuba ngo muri con ngo ni cyatanu ko na ice cream scoop me ni igihumbi mana ngiye nago mba bino mba bifata biba bihenze gutya uko hanze hamwe hari ibyicungo scoop ni 500 ariko mwana imbere scoop ni igihumbi none ubwo bakushya no muri con bakahita baguca amafaranga cyatanu ubwo rero aha banago sinago nzi niba rugwende cyangwa wenda niba ari nuko wenda ice cream yabo itanduke kuko ice cream yabo go to be honest iraryoshye ice cream yabo yari nziza iraryoshye neza pe nago byo nabigaya wasanga ryo mpamvu bayihenda ngo nago ziba ibimeze nka zazo hanze ubwo rero uninsi uko ndapanga gukonya gusubirayo ejo ninsi ejo nzagerageza ice cream yo hanze ndingegeze none niya hano numva ubetandukanye rero ahangana ndi gusaba kwanshyaho za chocolat bari kunkiraho n'utundi tunati ukuntu batwita se rero nuko nguko tukomeze tutemberane muri expo guys nizeye ko ino video yabaryoheye kandi nukuri ndabasabye abana banyu mubazane muri expo itararangira mubazane muri expo batembere barebe ibintu byose kandi nukuri ndishimye ko uri kureba ino video biranshimishije cyane kuri kureba ino video please iyo sire wirangize uyisharinge uliking kandi rwose niwegegwe gukora subscribe nukuri umfashe ukore subscribe ndashaka ko urukundo munyereka kuri TikTok ari narwo munyereka anga kuri YouTube rwose biranshimisha kandi mabizi I don't disappoint nago ntwa kuba ibintu bibi kandi nzaza mbaye ibintu byiza gusa rwose ndabijeje muhumure so rero dukomeje kugenda anga muri spa barimo babari gucuranga cyane sinzi nanaye babwiye niyo mpamvu nanze gushyira amajwi yabari gucuranga rero hashobora kujyamo indirimbo ugasanga copyright ya ibintu nk'ibyo so rero dukomeje kureba cyokora guys make mabwire ikintu cyitwa itapi muri nuza muri expo ni ikintu rwose niba uri umuntu uri gupraninga kugura itapi niba uri umuntu ushaka kugura itapi cyangwa ikintu nabonye gihendutsemo ni gaze za gazi zo guteka izimwe zazo ufite amashyiga abiri na gaze nyine n'icyo gicupa cya gaze ndabyo birahendutsemo hano rwose ibi byo ni ibintu nababwira nabonye muri expo bidahenze kuko harimo ahantu hari amatapi ya bitatu amatapi yanga ndaza kuyabereka rero niba uri umuntu uri gupraninga kugura itapi rwose nari ariko bino bintu byo kuvanga imyenda inkweto sinzi impamvu baba bari kubihenda sinzi wenda n'uwawe ari ukubera nyine ari expo ni iki sanjye na ubundi ngemba ni expectinga ko niba expo yabaye ibiciro bigomba kuba biri hasi kandi hari abantu babyubahiriza dore rero harimo n'ibyombo bitandukanye niba bari kumwangaya amatasi ngo ajyamo ibintu bishyushye murabizi rwose muri expo barimo abantu bari kwamamaza noneho baragukurura ukavuga dore amatapi ngaya ya agiye atandukanye size zitandukanye idore n'amashuka ibintu by'amashuka ibiringiti nabyo ni ibintu bigiye birimo muri expo rwose n'ubu uri umuntu uri gupraninga gushopinga ibintu byinshi ajya no muri expo nari rero ahangana niba handi bakora bari gukata ibirungo reka utumashini rero ari na kano kumashini k'icyatsi naragakunze gakora ji naka juisa gakora ji neza ikamanuka nyine nimo iyunguruye naribi ya nabyo nari kunze gose irasa neza kandi nago ihenze gusa nago ningeze mbazi dicuye ariko nabonye ibi ni utundi tuntu nyine tudahenze so ahangana rero nabo nabwiraga nabonye amatapi ahendutse so rero ushaka kujya hano ya harimo amatapi ahendutse hano hose gusanga none abonye reba nk'itapi bari kunyereka ni noya ariko hano ukuntu ari nziza ni ibihumbi bitatu hano bafitemo amatapi y'ibihumbi bitatu ibihumbi bitanu gucyo kuza ku bihumbi bitatu kuzamara iyo tapi ari ukuntu kameze cyane garasa neza nyine bagashyira nko ku muryango cyangwa ku gitanda hasi ugakazaza ugakandagiraho ari amanini yo bambwiye ngo ni 65 75 rero ahangaha iyi ni ya minda mabizi ndabintu babiri muri expo by'imyenda n'ibiki so rero twageze ahantu heza mwese mwari mutegereje guys ahantu hari bahari ibiryo no hantu ngera shaka rwose kuko nabonye ibintu biri muri expo na kantu kagashya karimo rero navuga ati byo kurya rero nahereye kubiraha ibiraha ni ijana ya bino biraha ni ijana kandi bari binini binaryoshye ariko cyose ntabwo babishyushye uzanye abayemo gashyuye kuko hari izuba kuko ntabwo hari izuba ryinshi hari izuba ryinshi cyane pe hari izuba ryinshi rero maze kugura ibiraha kuko nyine ni area yo kuriramo numvaga kugenda birya nacyo bintwaye so ya
ariko ubu ngo narindi kugibira n'undi nashaga kongera nkarya nashaga kurya ama brochette birayi bitoki ariko sinzi impamvu nariye brochette imwe nkahita numva ndahaza ubu byayunze gute mbare mu sobanura impamvu niba ari ama brochette hano hantu haza niba ari ibirayi sinzi dore rero ahangaha igiti cya kiguri cya 5 brochette yazingaye ibigura 1000 brochette mu bigura 600 ibirayi babigura 100 hari n'ibirayi bigura 5 icyo n'icyo naguze nakiguze 5 ibindi bindi babigura 100 ya ibintu nk'ibyo so rero mukomeze mu ryoherwe nange narabyohewe narariye angandi kureba ugahita numva nongeye ndabikuberengetse nde mu bushakuze na muri expo guys ikindi kintu none nshaka kubabwira nshaka ko expo igiye kurangira please muze kwiyandikira muze kubantu baze kwiyandikira muri comment cyangwa muri inbox kuri TikTok bashaka kujya muri expo please nimutinde muze kwiyandikira ndashaka nk'abantu nka ko kwinjira muri expo ni 500 so rero ndashaka abantu batanu nkabishyura bakajya muri expo gutemberamo ya cyane cyane nk'abana babasha kugenda kureba utuntu duke dutandukanye ibintu nk'ibyo ya Nese pese tenye kuyitwaye. Yawe ngiye. Kirona. Kirona ko ni jana. Kimpe ni je wisande ya ba. No ni je. Si jumbi. So rero maze kurya hariya ngiye kwinyirangarama ya kwinyangarama kunda utubushete twawe sinzi na nawe mukunda amabushete yo kwinyirangarama n'ibirayi byaho so nari ndi gukomeza nambika hanga ariko nareba biriya biryo byanyamazi ra nkuko nkumva rwose nakongera ngasubira inyuma ariko nanone nkumva ira brochette irazingaro narengeye aramagije sinzi impamvu irazingaro yamagije rwose ngiye ndacyari kubyibaza ndikwibaza impamvu iriya nari nagomba ndi byumvisha ubwo na dezingaro mwe n'icyaye nkata numva ndahaze oya kundi mbangomba mbanshaka kurya ngazingaro nk'eshatu cyangwa enye n'ibirayi nka bibiri nkarya n'igitoki ya ndemye ndashaka ariko none byahise bimaza ndanumva gahinda karaje surirangana ntangiye kurya ibyo byo muri ngiraga ba brochette bandani na kajiga konje ya brochette z'umunyanga bazigwa 500 ijigwa 600 ya muri nyanga ama rero baye bazanye ni ifarashi ishovari like nagunze ukuntu bahita mu kinyarwanda ariko ni ifarasi please muze kumbwira muri comment ifarashi ishovari yeah things like that rero utubushete nari nutoboye abantu bize mu ma interna babizi ko bita ngo gutobora se rero uno muntu nafimye nago ndi mayapfashe ku face itagaragara yari yaguze inkoko yose ariko irya wenyine ngo bwambe nayo mbonye bino bintu kise nago nzi ko umuntu yafata ibintu zayo sakayirya wenyine rero ahangaha kwifotoza kujya kuri no farashi ukifotoza ugafata ifoto imwe ni cy'5 murumva ko nari uburyo hari ko ifoto yo imwe ni cy'5 no kuyigenda ukazenguruka byo biterwa n'imiti ushaka kuzengurukaho ariko kwifotoza byo ni cy'5 kujyaho nyine gusa ukifotoza rero nabonye ko biriya bintu byindi bari kugurisha nabonye nyine bitari kurya mita nigarukira mu byicungo by'abana ari ku cyo cyicungo ari cyiza umva guys umuntu ufite umwana n'ukuri ni memory nziza ku mwana umwana kumujyana bakamushya kuri ibintu bimoto bakamuzengurutse nabibwiye ko kuzenguka inshuro ebyiri n'ibihumbi bibiri gusa umva bakamushushanyaho bakamugura kino kintu cyo mu mutwe cyore nari ndi gutaha mpita mbona ko harimo n'irembo nk'uko mibizi rengenda umuntu uvumbura mpita mvumbura kanuka izi supermarket ni n'ahantu hari ibintu by'ama skin care mpita mbona imyumvamo wapu nshaka scrub ariko iyi scrub nashakaga ndayubura nshaga ya scrub hari scrub ya muri Tedemia no muri Monaco niyo kuva kera ariko niyo ikomera niyo nziza bakomeza kunyerekana izindi ndo ni nazo ni scrub mitamubwira nyine nzikoremo
kuko nashaka no kuba ino tip nukagure scrub ari yose ubonye uje ubandi making sure ko ari scrub ikomeye ndiba nkingi nayikozeho midori iroroshye mize nk'amavuta nyine biroroshye bidasanzwe rero nukagure scrub ari yose ubonye kuko iyo izindi zazoroshye wenda gikoresha nko mu maso cyangwa ari ko ngiye ubundi scrub ikomeye ukikuba ukikuba niyo scrub ari nzira kandi gusohoka ariko rwose ni munse kandi nabo n'inzano basohokera dore nana harinze dore ahangaha hano hari Rwanda Forensic nabo n'inzuko abanabo bari muri Expo guys makes my mind byinshi no bara no basohokera ariko nago ndi nago nari mbizi ndazenguruka parking yose ndayimara ranga nandi kwireba ikintu neza so please mukwe subscribe mu liking mu sharing mu tena comment wa